Eyo, shout kuba big boys n'aba big girls mudukunda kandi mudukurikirana n'iby'agaciro gakomeye cyane kuba tubafite mu muryango wacu w'aba kings and queens. Nge ndurwa igikundiro rwa Manuel mwene nyine munga nyita Candy Vibes. Uyu munsi tujye kuganira ku mukobwa wese, ku bakobwa wese, nimba mufite abashuti banyu mubabwire baze barebe. Tujye kuvuga ku mukobwa unywa itabi. Umukobwa unywa itabi mu muco nyarwanda ubundi ntabwo yakabayemo, gusa dusigaye tubibona. Vision yaraje, hari ibyo bita amasmoky, hari izo bita ngo na mastrombone, hari ibyo bita ngo na viper, byose bari gusmokinga, byose bari kunywa itabi. Abo bose nibo uyu munsi tugiye kuganiraho. Reka nkwibutse gukora subscribe niba utarayikora kuri channel yacu ya Candy Vibes. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe igitera aba bakobwa cyangwa se impamvu z'aba bakobwa bakunda kunywa amatabi. Inyinshi mu mpamvu zabo cyane cyane ukunze gusanga bahuriye ku mpamvu eshatu. Izo mpamvu eshatu nizo tugiye kugenderaho, kureba uhamagara inshuti yawe uzi y'umukobwa niba anywa itabi cyangwa se nawe ukaba urinywa. Uraza gusanga kenshi ibi bintu baba babihuriyeho cyangwa se babyifitemo, bashobora kuba babihisha, ariko akaba ari byo byatumye batangira iyi mico itari myiza yo kunywa itabi. Nge ndurwa igikundiro rwa Manuel mwene nyine munga nyita Candy Vibes. Reka dutangire. Undi mpamvu ya mbere ikunda gutera aba bakobwa, aba bana bo b'abanyarwanda, noneho abasigaye banabyishoramo cyane basigaye ari n'abana, urubyiruko cyangwa se n'aba ba under age n'aba batini. Ugasanga umwana w'umukobwa aricaye cyangwa se ari gufata video nta n'isoni bikibatera, ari kunywa itabi, akajya mu bantu ari kunywa itabi. Ibintu bigayitse, ibintu bitakaranze umwana w'umukobwa w'umunyarwanda, ariko ugasanga nyine niko bisigaye bimeze. Undi ikintu cya mbere gikunze gutera ibi bintu ni depression. Akenshi ukunze kuvuga yuko ari agahinda gakabije. Aba bana b'abakobwa uzareba kenshi abashaka kwigira umurara, ashaka kwigira umurakare, ashaka guhisha ka gahinda ubwe kamurimo, kagahinda bya bintu bimutera agahinda, bya bintu bimubabaza, ashaka kubyihisha, akabyihisha mu kintu cyo kwigira uburara. Nyine undi itabi ni ikiyobyabwenge, agashaka yuko kimuyobereza ubwenge, nakomeze kubitekerezaho, nakomeze gutekereza kuri icyo kintu cyamubabazaga, cyamuteraga agahinda, aho kagashaka we ahantu ari bubyitsimbe, ahantu ari bubyihishe, kugira ngo nyine adakomeza kubitekerezaho, cyangwa se n'inshuti ze zitabimubonaho, zitabona ko gahinda arimo, zitabona ibyo bintu biri kumubabaza, nawe ubwo abyitsimbe, atagize nyine atabigiyemo cyane. Turaza kugaruka tubinononsora neza, tureba neza nyine ukuntu turagenda tubirambura, tureba neza. Reka mbanze mvuga izo ngingo eshatu zitera abana b'abakobwa cyane cyane, noneho abo ngabo bakiri n'abatoya, kunywa itabi, kunywa urumogi, kunywa aya viper, kunywa izo bita ngo ni amastrombone, izi intore nga madanhiri, ibintu nk'ibyo. Ikindi kintu cya kabiri ni igihe uba usanga uyu mwana w'umukobwa hari amakosa menshi yakoze mu buzima bwe yicuza. Amakosa menshi yakoze mu buzima bwe yicuza. Ugasanga hari ibintu byinshi yagiye akora iwabo batazi, ibintu byinshi yagiye akora papa watazi, mama watazi, abavandimwe baba batazi, ibintu agenda anyuramo mu buzima bwe bwa buri munsi, ariko ibyo bintu akaba byicuza, akaba nyine yicuza ko byabaye. Noneho mu kubyicuza cyangwa se byaranamubase, mu kubyicuza agashaka ikintu kiri bumwibagize, cyangwa se ikintu kiri bumwumvishe ko ari ibintu bisanzwe. Nimba ari nko gusambana, agashaka ikintu kiri bumwumvishe ko gusambana ari ibintu bisanzwe. Niba ari nk'ibintu yakoze nyine yicuza, turagenda tubirebaho ingingo ku yindi, ibintu byatuma ibintu umukobwa yakora akicuza cyane, bikagera naho atangira kwicisha ibintu by'amatabi atarasanzwe anabizi, atarasanzwe anabinywa. Ugasanga yatangiye kubiyoboka kubera nyine ayo makosa yagiye akora, yicuza mu buzima bwe. Bya bintu atekereza akavuga uti aho narakabije, nararengereye, uyu singe. Ugasanga nyine ari gushaka cya kintu kiri buze gutuma yihisha ayo makosa ye, yihisha ya makosa yishinja ubwe, cyangwa se n'abandi bantu bamushinja, n'abandi bantu bamuziho. Ni urugero, ushobora nko gusanga wenda byaramenyekanye yuko wenda ni urugero akunda abahungu,
ushobora kuba n'urugendo ndi kuguha, ushobora kwenda nk'umuhungu yaramwe exposinze, ari nk'ukuntu umuhungu wenda baba bararyamanye akagenda bivuga ahantu henshi, yarangiza uwo mukobwa kubera yuko azi nyine agashaka ikintu ari bwishiyemo amakosa ye, ari kiri buze gutuma nyine yumva ko nta birenze, yumva ko abo bantu bamuvuga nta byadanje, yumva ko ibyo yakoze n'abandi babikora, ari bushake nyine cya kintu kiri butume we ubwe yumva ko nta cyaha afite, kiri bumukureho icyaha. Kuko ubundi itabi ni ikiyobyabwenge, iyo cyayobeje ubwenge rero gituma wumva ibindi bintu utagakwiye kuba wumva. Niba wari ufite ikosa gituma wumva ko ibyo bintu ari ibisanzwe, nta kosa ufite, nta byadanje, nta birenze, bikaza kurangira nyine wa mukobwa bigezaho azabatwa n'iryo tabi, azabatwa n'icyo kiyobyabwenge, n'urwo rumogi, n'izo viper, n'izo nzoga se, ugasanga nyine byaramwangije kubera bya byaha yakoze we bwe yishinja, bigatuma bikamukururira n'ibindi atarazi yuko niba wenda bwa mbere arinyweyeho afite ibibazo, akumva mu mutwe yararuhutse, akumva ubwenge nyine buragiye burayobye, akahita yumva ko nyine ubuzima ari ubwo uhora arinywa kugira ngo ahore yikaminga. Hari abakobwa tugiye tuziranye rwose, usanga umukobwa nta kintu yakora atanyweye itabi, ugasanga nta kintu yavuga atanyweye itabi, ugasanga nimba ashaka kujya mu bantu biraza kumusaba kubanza anywa itabi, ibintu nk'ibyo. Icyo ni ikintu cya kabiri akenshi aba bakobwa baba bahuriyeho, baba bafite mu bitekerezo cyangwa se no mu myitwarire no mu mikorere, cyane cyane ikintu gikunze kubatera kunywa itabi. Icyo ni ikintu kiza ku mwanya wa kabiri. Nababwiye yuko ari ibintu bitatu akenshi bikunda gutuma bano bakobwa banywa itabi, cyangwa se bano bana b'u Rwanda, runo rubyiruko no hanze n'ahandi niko bimeze. Ugasanga umwana w'umukobwa yishoye mu biyobyabwenge, mu bintu bitamufitiye umumaro, kubera bya byaho ubwe yishinja ko yakoze, yishinja cyangwa se sosiyete abayemo imushinja, bikaza gutuma anywa iryo tabi kugira ngo yumve ko nta byadanje, nta birenze yakoze, ataciye nk'amabere, akeneye nyine cya kintu ari buhishamo bya byaha byiwe. Icyo ni ikintu cya kabiri rwose gikunze uzakunda gusanga kuri aba bana b'abakobwa banywa amatabi. Ikintu cya gatatu ni cloud igicu agendamo, genga agendamo, abantu agendana nabo, agakungo ke. Ese abo bantu agendana nabo bameze bate? Niba abantu banywa amatabi, ese abo bantu niba abantu bakunda kunywa inzoga, niba abantu bakunda guhora bagerageza ibintu nyine batari bazi. Hari igihe usanga umwana w'umukobwa afite imico myiza, iwabo baramureze neza, yarakuze neza, umwanya muto yabacitse, umwanya muto yabaciye muri buhumye, akahita ajya muri cya gikundi kiri bumwigishe yuko we ari umurezi. Niba atanywa itabi ari umurezi, niba atanywa inzoga ari umurezi, nta byadanje byiwe, akumva yuko kugira ngo abe ari umugabo, abe ari umuntu ufite agaciro mu bandi, ari uko ari bunywe iryo tabi, ari uko ari busambane, ari uko ari bunywe inzoga, bamubwira yuko ibyo nta byadanje, ibyo nta birenze bibirimo. Ugasanga umwana w'umukobwa ibyo bintu byamwishe mu mutwe, ku buryo nyine yumva ko atagiye ahantu ngo abereke yuko anywa itabi, atagiye ahantu, cyangwa se muri ba bakobwa bagenzi be, muri bamwe bagendana, ugasanga bose wenda niba bagendana ari nk'abakobwa nka batanu, ugasanga nka bane muri bo banywa itabi, ugasanga niwe wenyine utarimo. Bajya kurinywa bakamubwita wowe uri idage, wowe nta byawe. Ugasanga wa mwana w'umukobwa witondaga, iwabo bareze neza, bareze uburyo nyine umukobwa yagakwiye kuba ameze, ugasanga kubera icyo kintu cyonyine kije gutuma we ubwe yitakariza icyizere cy'uko ashoboye, yitakariza icyizere cy'uko atanyweye itabi, atanyweye ibiyobyabwenge yaba ari muzima, ahubwo agatangira kubyiyahuza kugira ngo yemeze abo bantu bagendana, yemeze izo nshuti ziwe, kugira ngo nyine baze kubona yuko nawe ari umuntu wa danje, ari umuntu ukomeye, ari umuntu ari iniga. Niko akenshi bakunze kubivuga, ni slang abana b'ubu bakunze gukoresha ngo iniga, kugira ngo bereke ko ari iniga, kugira ngo nyine abereke yuko ibintu nyine nawe ashona, ibintu abyumva nawe. Bikaza kurangira umwana w'umukobwa abaye addicted, bikaza kurangira